Mwabantu mwe, Umunyarwanda yaciye umugani koko ngo wishyura umurozi akakumaraho urubyaro. Ibi nibyo byabaye kuri Clemence wari ufite imyaka 16, akava iwabo atarwiyambitse, agashoka umujyi wa Kigali ngo agiye gushaka ubuzima. Ubwo buzima yari agiye gushaka agashiduka ubuzima bugenze nabi. Ngo byagenze bite? Uyu Clemence yari afite imyaka igera muri 16, ajya i Kigali agiye gushaka ubuzima. Agiye i Kigali agiye gushaka ubuzima kubera ko aho yabaga yarafashwe nabi. Aho yabaga yararaga akubitwa, yararaga akora imirimo ivunanye. Clemence rero ahitamo kuva iwabo, afata igikapu cye arazinga, yerekeza muri gare ngo arebe ko yabona imodoka imuha lifuti akajya muri Kigali agashaka ubuzima, kuko yabanaga na mukase kandi yararambiwe kubana na mukase kuko mukase yaramuvunishaga cyane. Uyu Clemence mama we yari yarishwe n'umutima kuko nawe yari yarwaye umutima kubera papa we yamuzaniragaho abandi bagore, ndetse papa we yamufataga nabi, yarirwaga ari kumukubitana na Clemence. Ubwo uyu Clemence nawe akibona mama we apfuye, nawe ahitamo kwerekeza muri Kigali ngo arebe ko yashaka ubuzima, dore ko n'abandi bose ariho bashakiraga ubuzima bigakunda. Uyu Clemence akazi ka mbere yerekejeho yagiye gukora ku musirikare w'umufande, ubwo Kigali iba iramwakiye utyo. Kigali ikimara kumwakira, ubwo yagiye gukora ku mufande, uwo mufande yatahaga bwije agataha amajoro, noneho nawe agashaka gufata Clemence ku ngufu, ndetse ngo yamwambuye n'amezi agera muri 4 ajya amubwira ko bagomba kuryamana kugira ngo Clemence abone uko ahembwa, mu gihe adahembwa ntago, mu gihe ataryamanye n'uwo mufande ngo ntago agomba guhembwa amafaranga ye, ahubwo ngo agomba kuryamana nawe ngo cyangwa agahembwa amafaranga ye. Ubwo uyu Clemence yahisemo kugenda aravuga ngo aho kugira ndyamane n'uyu musirikare anyanduze indwara, cyangwa ndyamane n'umusirikare mukureho inda ntashoboye kuyirera, kangende n'ubundi ngo nageza muri Kigali bizakunda, ndabizi mfite isezerano ko ngomba kuzakira. Ubwo Clemence akazi kabi yakurikijeho yagiye gukora mu ruganda rukora bodaboda. Clemence arakora rwose muri urwo ruganda rukora bodaboda, noneho Clemence akoramo amezi agera muri 3, amaze gukoramo amezi agera muri 3 akoteza amafaranga kuko baryagamo, Clemence agira amafaranga agera mu 150,000, babahembaga amafaranga agera ku 50,000. Ubwo uyu Clemence ajya afata 150,000 ahita ahitamo gushinga akabotike gacuruza ibintu bijyanye n'imikati, akagira ngo amandazi n'amakeke, akareba ko yacuruza kugira ubuzima bwendereye. Clemence aza guhura n'umusore, uyu musore ngo yarasengaga, ngo yarahanuraga cyane, ngo ndetse ngo yakoraga n'ibitangaza. Ubwo uyu Clemence ahitamo gukundana n'uwo musore. Ngo uyu musore yabwiye Clemence ko ashobora kumusengera, ndetse Clemence akabona ibitangaza mu buzima bwe, kandi Clemence akaba yaba umukire nk'uko yabyifuzaga. Ubwo Clemence ahitamo gukundana n'uyu musore, uyu musore aragenda amucucura twa dufaranga twose yari afite, ndetse amurangira n'undi mugabo. Akimara kumucucura udufaranga yari afite, uyu musore yaje gufungwa, amaze gufungwa noneho nibwo yarangiye Clemence akazi ngo ko kujya gukora ngo ku muganga ngo gakondo. Uyu Clemence rero yagiye gukora kuri muganga gakondo, dore ko n'ubundi ni akazi yarasigaranye, amahitamo yari amwe gusa yo kujya gukora kuri uwo muganga cyangwa akaba yasubira iwabo mu cyaro, hahandi yasize ubuzima bumeze nabi, hahandi yasize azi ko azasubiranayo umucyo yarakize, yanze gusubirayo ari umukene, ahitamo kujya gukora kuri uwo muganga kugira ngo arebe ko wenda yakurayo n'igishoro cy'200,000, noneho akareba ko yajya gutangira business iwabo. Uyu Clemence yagiye gukora kuri uyu muganga gakondo, yararangiwe n'uyu muhungu bakundanaga. Ubwo uyu muganga gakondo yakoranye na Clemence amezi agera muri 7. Bakoranye aya mezi yose agera muri 7, ariko ngo yamuhembaga 30,000, noneho ngo akamusigaramo 20,000. Baravuganye ko Clemence namara kugira amezi 10, noneho azamuhemba bya 20,000 yasigaga mu kwezi. Yamuhembaga 30 kandi mu by'ukuri ahembwa 50, kugira ngo nyine umwaka amezi 10 narangira azahite akuba na 20, noneho ahita amuha ayo mafaranga Clemence ngo arebe ko yajya mu cyaro nawe akiteza imbere nk'abandi bana. Ubwo uyu Clemence yakoze kuri uwo muganga amezi agera muri 6, dore ko uyu muganga yamukoreragaho imigenzo y'abapfumu, akamuzengurutsaho inzoka, akamurazaho inzoka. Ndetse Clemence ngo agasambanwa n'uyu muganga, ariko Clemence akihangana ndetse akanabihishira. Ngo uyu muganga ngo ni abantu benshi yaroze, ngo ni abantu benshi yishe. Clemence noneho ngo agaterwa n'ubundi n'imyuka mibi, noneho uyu muganga yakwica abantu, abo bantu bakaza baje nk'imyuka mibi baje gutera urwo rugo, noneho ngo bose bakirundira muri Clemence, kandi mu by'ukuri Clemence ari inzirakarengane. Uyu muganga hari igihe cyageze ngo n'amezi ngo amaze guhemba Clemence amezi agera muri 2, no ubwo uyu muganga ayandi yose yanga kuyamuhemba, ngo ahubwo ngo rero agize Clemence nk'igipupe, ngo kubera ko yamubwiraga gukora icyo ashaka, ngo akaba ngo hari n'igihe ngo yakoraga imigenzo, ngo agaca inkoni nini y'umusipuri, ngo akajya akubita Clemence inkoni ikamwizengurutsaho, n'ubwo Clemence akazana ibibyimba ari kurira, ngo ubwo yabaga ashaka kuvura akajya avura ariko ari gukubita Clemence. Nubwo ubwo Clemence aba muri ubwo buzima, umubiri waruzuye inkovu, Clemence aba muri ubwo buzima, umubiri yarabaye nk'igishushungwa. Clemence aba muri ubwo buzima bumeze utyo rwose bubi, arihangana. Ubwo Clemence abantu baranamubazaga cyane: "Clemence, ko ufite ibibyimba, wabaye iki?" Clemence agakomeza kuyishira uyu mugabo, kuko nk'uyu mugabo n'ahantu hose yabaga ari, iyo yashakaga yavugiraga muri Clemence, ngo bakumva ijwi rirahindutse, atangiye kuvuga, Clemence atangiye kuvuga ijwi ry'abagabo kandi mu by'ukuri ari umukobwa. Uyu Clemence rero yabaye muri ubwo buzima amezi agera muri 7, ariko yahembwe amezi 2 yonyine. Clemence hari aho byaje kugera noneho ubwo ngo uyu mugabo ngo akajya arohereza inzoka, iyi nzoka ikaza gusambanya Clemence, nawe yamara kumusambanya ngo iyi nzoka igakurikiraho igasambanya Clemence cyane. Ubwo ngo uyu Clemence yageze igihe noneho akajya agwa igicuri, yamara kugwa igicuri ubwo hagashira nk'iminota 30, Clemence agakanguka agasanga uyu mugabo ngo ari kumukoreraho imigenzo. Uyu Clemence yabaye mu buzima bubi, noneho ahitamo kwiyahura, noneho ahisemo kwiyahura, ubwo uyu mugabo nibwo yaje gusanga Clemence yiyahuye, Clemence noneho amera nk'uwapfuye. Uku guhitamo kwiyahura kwe ushobora gusanga aribyo byari gukiza ubuzima bwe. Uyu Clemence yahisemo kwiyahura, noneho amera nk'umuntu wapfuye. Ameze nk'umuntu wapfuye, ubwo abaturanyi baje babibonye baratabaza, batabaza abapolisi, ubwo abapolisi rero baje niko guhita bata uyu mugabo muri yombi, kubera ko basanze afite n'impu z'inyamaswa, basanga afite n'amajanja y'ibindi bisimba, afite n'ibinono by'ingwe byose n'impu z'ingwe, bibaza aho yabikuye, nibwo bahise bahitamo kumujyana kugira ngo bamukorereho iperereza. Ubwo uyu mugabo nyine bamukoreye iperereza, hashira iminsi mikeya aragaruka, amaze kugaruka ntabwo hashize igihe kirekire Clemence ari muri ubwo buzima n'ubundi, kuko kuhikura byari byaramunaniye, kandi bamubwiraga ko agomba kuva aho ngaho ari uko uwo mugabo yapfuye. Mu gihe umugabo atapfuye, ngo uburozi yamuroze burakomeye, ngo ntabwo ntawashobora kumurogora, dore ko Clemence atari afite n'ubushobozi bwo kujya kwivuza mu bihugu byo mu mahanga ngo arebe ko ubwo burozi babumurutsa. Ubwo Clemence nyine hashize iminsi mike uyu mugabo noneho arwara igicuri, ngo yari yaravukanye igicuri, noneho ngo igicuri kiza kumwica. Uyu mugabo akimara kwicwa n'igicuri, icyo kiyoka ngo cyahise kibura, ngo bya biyoka byose yageraga mu nzu ye ngo bihita bibura. Noneho ubwo Clemence aba muri iyo nzu, ariko ngo hakajya haza hakamutera abadayimoni, ndetse ngo bakaza bafite amabuye, ngo bagatera aho Clemence yabaga muri iyo nzu y'uwo murozi, bakahatera amabuye, Clemence ntabashe gusinzira. Clemence yahengereza mu idirisha bakamubwira ngo nadasohoka ngo mu nzu y'uwo mugabo ngo bazamwica. Akumva ni amajwi atandukanye, akumva ntabwo ari amajwi amenyeye, ndetse n'amajwi y'ibintu biri kuvuga, biri kugenda, biri guseka. Uyu Clemence ubu buzima ntabwo yabutinzemo, kuko yageze igihe ahamagara leta, abapolisi n'abasirikare baraza barindiwe, nabo bakajya babona amabuye ari kwikubita ku nzu ariko batazi uko ayo mabuye ahageze. Ubwo ikintu cyahise kiba nyine, Clemence n'ubundi iyo nzu ntabwo yari iye, kandi uwo murozi n'ubundi ntabwo yari umukongomani, nta muryango yari afite iwe. Ubwo ikintu leta yahise ikora ikimara kumenya ko Clemence yabayeho muri ubwo buzima, ikimara kumenya ko Clemence n'ubundi yakubitwaga izo nkoni zose n'uwo mugabo, kuko abaturanyi be bari baratinye kubivuga, ariko akimara gupfa batanze ubuhamya. Ubwo leta yahise igurisha iyo nzu, igurisha n'uwo murima, iha Clemence ayo mafaranga agera muri miliyoni 12 kugira ngo bibe indishyi y'akababaro y'ubuzima yabayemo muri ayo mezi 6 yose. Ndetse Clemence muri izo miliyoni 12 abasha kuba yajya hanze muri Uganda arivuza iyo myuka mibi, akajya anasenga cyane, ntiyakongera kumukurikirana.